ariko noneho ku munsi w'ejo ni nabwo umutoza mukuru head coach azava i Kigali akajya Ingoma directeur technique akamura harya uwari i Kigali bari i Kigali. Jean Paul Nkurunziza ikiganiro cyacu muri iyi minsi tugiye kujya tuvuga amakuru yiganjemo akarere ka Ngoma cyane. Yes, Ngoma izajya igaruka cyane ahanini nta kindi gituma igaruka ngabo uzasanga ari ikibitera nta kindi ni uko ari ikipiri Kigali turahikumbuye. Abantu binaha bajyaga basimbuka bakayireba mu nzove bari suppose kujya batwumva buri munsi ngo bamenye ikirimo kiba hari mu karere ka Ngoma. Ku munsi w'ejo wari umunsi wa mbere w'imyitozo mu mwiherero wa Rayon Sport hariya mu karere ka Ngoma. Nkurunziza bagenzi bacu bari hariya bakudufashije kumenya uko ibintu bimeze. Ku munsi w'ejo twarabavugishije Elia Byukusenge, tunasuze president witwa Abdul Karim hariya mu gisaka cy'imigongo wa mugani. Impamvu duhisemo gukina indirimbo ni indirimbo Senderi avuga ati Rayon Sport mu gisaka cy'imigongo byari bitaraba none kera kaho byarabaye. Senderi yarabiririmbye none byarabaye. Rayon Sport iri mu gisaka ubu ngubu tuvugana. Ku munsi w'ejo wari umunsi wa mbere w'imyitozo. Yes, wari umunsi wa mbere w'imyitozo aho navuga ko ikipe yagezeyo ku mugoroba wo kuwa mbere wo kuwa kabiri. Yego. Hanyuma kuko kuwa mbere yari off. Kuwa gatatu na ikipe ko yakoze kabiri. Programme rwose irahari isobanutse aho navuga ko ikipe ikora mu gitondo yibanda cyane kuri physique. Nko ku munsi w'ejo bafashe breakfast saa 2 hanyuma saa 1 hanyuma saa 3 kugera saa 5 bakora imyitozo ari yivanzemo yari yibandaga cyane kuri physique speed bari fit umupira cyangwa batawufite urumva ubwo ni kwa kwihuta no kwiruka. Hanyuma saa 6 zuzuye bafata lunch. Ku mugoroba afternoon saa 9 n'igice kugera saa 11 n'igice bakora icyo bita technical na tactical harimo na attack. Hanyuma saa 2 bafata dinner ubwo ni ifunguro rya nimugoroba. Uyu munsi rero mu gitondo saa 3 n'igice nibwo batangiye imyitozo barayisoza saa 5 zuzuye neza. Aha umutoza yavuze ko ari physical power and strength urumva. Hanyuma ku mugoroba saa 9 n'igice kugera saa 11 n'igice ni technical tactical defense and transitions urumva. Hanyuma kuwa gatanu ejo nibyo hari gahunda nk'iyo petit déjeuner imyitozo ariko noneho ku munsi w'ejo ni nabwo umutoza mukuru head coach azava i Kigali akajya Ingoma directeur technique akamura harya uwari i Kigali bari i Kigali azava i Kigali hanyuma ajye Ingoma urumva. Directeur technique amuramutse ikipe kwakira ifoto niho bazayibonera y'umutoza mushya wacu wa Gikundiro toza uvuye umugabane w'Uburayi. Ndibutse ko Uburayi bushobora kuba Europe cyangwa Amerika sibyo oya ego bavuga ko umuntu mu buryo tubivuga twebwe abanyarwanda bavuga ko umuntu aba mu Burayi bwa Amerika cyangwa bwa Burayi nyine ari bwo Europe ariko ubundi busanzwe Europe ni bwo Burayi niko biyita. Ubundi Burayi ni muri Europe. Burayi ni muri Europe ariko ubwo vuye hanze y'u Rwanda nyine aho havuye hanze ya Afrika. Hanze ya Afrika ni umwera cyane buriya twasanze Murera atari ikipe yo gutozwa n'abirabura nabindi. Ugomba kopeje none hora bakopeje cyane birababaje mwa abantu mwe kuko nge amatsiko ngira ni menshi ndi n'umuntu udakunda kuyaterwa
ariko ibintu Rayon Sport inkoreye muri iyi minsi ntabwo ari ibintu bisanzwe, ntabwo ari ibintu byoroshye, kuko guhangana no kuba uvuga ngo umutoza aratangazwa, umutoza araje atangazwe, umutoza aratangazwa, ariko utazi ngo ninde mu by'ukuri, ni akazi gakomeye muri rusange. Nguko rero uko gahunda y'icyumweru imeze muri ekipe ya Rayon Sport muri rusange. Ubwo rero ikintu cya mbere navuga Jean Paul nuko ku munsi w'ejo bakoze imyitozo ibiri. Ikintu cya mbere kiri muri iyo myitozo nkuko warimo naturipotingira utubwira uti bakoze ibi bakurikizaho ibi, abakinnyi barishimye, igitutu cyo kutitwara neza mu irushanwa ry'agaciro na CAF Champions League ntabwo kirimo gitumbagira, ahubwo barimo barashyira ibirenge hasi, barimo baritegura neza saison. Abakinnyi nibo ba mbere bari ku isonga, abantu bashimishijwe cyane n'uburyo ikipe yafashe umwanzuro wo kubajyana mu karere ka Ngoma. Yes, nibyo nakubwiraga ko ahangaha mvuga nti ubwo ni nkaho nashaka cyane kugaruka ku bijyanye na gahunda. Gahunda yo kuwa gatanu nibyeje irahari, si byo? Ariko birashoboka ko bigendanye na raporo umutoza yahawe ashobora kugira ibyo editingamo, kuko ejo azaba hari. Ikindi nuko uyu ejo bakoreye IPRS kabiri, n'uyu munsi barakorera IPRS Ngoma. None ejo umutoza atangarizwe se kuri stade ya Ngoma? Ejo umutoza azatangarizwa kuri stade ya Ngoma. Bakorera kuwa gatanu. Abantu mudukurikiye byanze bikunze ni après-midi, kuko mu gitondo gahunda izakomeza nkuko yari ipanzwe. Urumva ubwo ni petit déjeuner. Si ubwa mbere Rayon Sport igize ibanga byo kuri iyi nivo, aho nko kuwa gatanu reka ndebe saa 3 kugera saa 5 ubwo bazakora, urumva. Hanyuma afternoon n'ubundi ni saa 9 nibwo tuzerekana umutoza. Gusa kubijyanye na ariko ni nabyo nawe n'umutoza umwungirije arekirasa yaravuze ngo ni different tactical organization. Different tactical organization ubwo nukuvuga ngo bagomba gukora amayeri y'umukino atandukanye nayo basanzwe bazi. Ubwo rero birashoboka ko hari akantu gato umutoza azashyiramo bigendanye na raporo afite. Okay. Ngibyo rero nababwiraga nti ku munsi w'ejo hashize nibwo habaye imyitozo ya mbere ya ekipe ya Rayon Sport. Ekipe ya Rayon Sport ikaba muri iyi myitozo ya mbere, umunyamakuru wacu uri mu karere ka Ngoma Elia Byukusenge yahisemo kuganira n'abakinnyi babiri. Umwe yitwa Eric Irambona, undi yitwa Hervé Rugwiro. Ni abakinnyi bafite experience, bazi icyo kugira camp nk'ingiyi bivuze. Reka tubumve. Igera muri 11 mwebwe nk'abakinnyi mwiteguye gukora iki muri mwiherero? Ni umwiherero wari uje ukenewe nk'abakinnyi ku Sirito. Icyo bidufasha cya mbere ni kwitekerezaho, tugatekereza ku rugamba dufite imbere rwa shampiyona n'igikombe Super Coupe. Muri rusange ni umwiherero mwiza uri budufashe kwitegura neza ibyarangiye. Ubu ngubu ndatekereza yuko buri wese aho ari hano icyo akize imbere ni akazi. Ntekereza yuko bizadufasha mu minsi iri imbere mu match dufite imbere. Yego, waruvuze uti byararangiye, nibyo ntawabura kuvuga ko mu mikino ya Rayon Sport ntabwo yitwaye neza nk'uko abakunzi bayo babyifuza. Ubu noneho muzava hano buri buke mugakina Super Cup, murizeza iki abakunzi ba Rayon Sport? Ikintu cya mbere twiseza abakunzi ba Rayon Sport ni uko turi gukora Rayon Sport bamenyereye. Ntekereza yuko byabaye kuri match ya Mukura, match ya Police nubwo twatsinze, ntekereza yuko ntabwo ari Rayon Sport bamenyereye. Icyo turimo turakora ni ugutekereza ko Rayon Sport y'abafana, Rayon Sport abafana bishimiye, ibaho ibyishimo, ikina neza. Ntekereza ko iminsi dufite hano nicyo tugiye gutegura nta kindi. Ese umwuka wabonye gute naho wabonye gute? Umwuka ni mwiza, ikirere kimeze neza. Ntekereza yuko bizadufasha n'ahantu heza ho gukorera umwiherero. Hanyuma muri gukorera muri iyi minsi ibiri ku kibuga, navuga ki
kitamenyerewe muri Kigali bitari nk'ibyo musanzweho ariko n'ubundi mwagiye mubikiniraho nka biriya muri sezo yose nyuma muzajya ku kibuga cyiza ikibuga bimeze bite ibyo ntacyo mubona bizaba bitera ikibazo nk'uko wari umwiherero utegura shampiyona ntekereza ko shampiyona ari ibibuga nka biriya tuzahura nabyo ni byiza tugomba kwitegura tukamenyera ibyo ibibuga byose ntekereza yuko tuzakorera iminsi mike tugiye gukora ku itapi nibyo bibuga tuzajya gukinira shampiyona ni byiza muri rusange nta kibazo cy'ikibuga gihari. Dusoza kapiteni mbere yuko muza hano mu buyobozi bwa Rayon Sport bw'iki batubwiye indangagaciro z'umukinnyi wa Rayon Sport nicyo cya mbere kuko urabona dufite groupe nshyashya batubwiye indangagaciro z'umureyo batubwira icyo tuje gukora hano baratubwira ati dukeneye ibyishimo by'abafana tubajyanye hariya kugira ngo mutekereze neza icyo urugamba mufite imbere muri concentre ntekereza yuko muri rusange nayo magambo batubwiye ngagira icyo ubwira abafana ba Rayon Sport by'umwihariko abatuye hano ndetse no mu gihugu muri rusange ikintu nabwira abafana ba Rayon Sport aho turi tumeze neza ikipe yabo imeze neza ifite umwuka mwiza kandi nkababwira yuko ibyiza ibyo turi kubategura ari ibintu byiza ntekereza yuko mu minsi iri imbere bazabona umupira mwiza bazabona Rayon Sport itsinda bakomeze baturi hafi nk'uko ari ibintu byabo ntabwo ari ibintu tubabwira gukora batubaje nk'ubusanzwe imbaraga zabo no mwaka ndabasaba ko batuba hafi birenzeho ko batubaye imbere murakoze. Uyu twari tumaze kumva ni Eric Irambona niwe kapitene wa ekipe akaba vice kapitene wa ekipe muri rusange ariko abari hariya ubu niwe muyobozi wabo kuko Rutanga Eric kapitene mukuru ari muri Republika yarari muri Republika ya Demokarasi ya Kongo ngo batangiye process yo kwerekeza mu gihugu cya Ethiopia baragenda ku mugoroba ubwo Eric Irambona tubwiye byinshi bimwe mu byo agarutseho aravuze ati hano twebwe mbere yuko tuhaza twaganiriye n'ubuyobozi batwibutsa indangagaciro z'umukinnyi wa Rayon Sport umukinnyi wa Rayon Sport ntabwo ari umukinnyi ukora ikipe itsinda gusa ni umukinnyi ukora ikipe itsinda ifite umukino w'abafana ni ikipe y'abafana gutsinda ntabwo bihagije abantu bakeneye n'ibyishimo uwo ngo ni Eric niwe mukinnyi navuga umaze igihe kinini cyane muri Rayon Sport ko yageze mu mwaka wa 2012 aracyarimo kugera ubu ngubu muri rusange rero reka twumve na Hervé Rugwiro nk'uko twari twabibabwiye we n'umukinnyi mushya we yakiriye ate ubuzima bushya hariya mu karere ka Ngoma. Hervé nta gihe kinini uramara muri Rayon Sport ariko kugeza ubu ngubu byanze bikunze bamaze kumva neza icyo Rayon Sport aricyo abakunzi ba Rayon Sport bakakanya muri uyu mwiherero ugira ikintu babwira bimeze bite muri uyu mwiherero mukomeza gute mwiteguye kwakoresha. Okay murakoze mu by'ukuri Rayon Sport na equipe maze kumenya itandukaniye cyane niyo navuyemo kubera ko zose na equipe za pressure na equipe ziba zishaka ibikombe kandi equipe zihora mbese ziri on top urumva rero na equipe zose zikomeye ntabwo byangoye kubimenyera gusa iby'akarusho ifite abafana benshi cyane hafi abanyarwanda bose nka 80-70% n'abareyo urumva ni ikindi kintu kiba kiyongeyeho mu ruhande rw'imifanire. Camp meze neza ni camp nziza kuri equipe ya Rayon Sport nshimira ubuyobozi bwayitekereje kubera ko butuma yaba ari mood yaba ari mu mitwe yaba ari mu menyeranire abakinnyi barushaho kumenyerana bakanajyana mu buryo bwa discipline kuko akenshi football ni discipline. Mbashimira kubera ko bizagira akamaro urumva iyo umukinnyi atashye mu rugo rwe burya twese ntabwo ariko tubaho kimwe hari umuntu wenda aba yumva kwinywera gusa ari byo byiza cyangwa kurya ariko mu by'ukuri se iyo ndyo imeze ite mu by'ukuri icyunywa nicyo gikenewe rero iyo abantu baje muri camp babizi aba ari abadogiteri bashinzwe iby'imirire bashinzwe n'ibindi bitandukanye abadisiplineri ni ukuvuga ngo ubugendera muri modu yabo sasa iyo modu ngira ngo ni nayo abayobozi baba bategetse ko abakinnyi bagomba kugenderaho ngira ngo rero no camp izagirira akamaro kanini Rayon Sport urabona dufite Super Coupe ni igikombe gikenewe muri Rayon Sport kuko kiri mu bikomeye nuvuga ngo
ekipe yatwaye icy'amahoro na ekipe yatwaye cya shampiyona nicyo mbese cyagakwiye kuba gikomeye nicyo kiri hejuru y'ibindi donc bizadufasha kukitegura neza na shampiyona kuko ntabwo umwiherero ari uwa match imwe ni nk'aho ari umwiherero wa are yose mu by'ukuri rero ni ibintu by'agaciro kandi bifitiye akamaro nashimira abayobozi ba Rayon hari ukuntu mwakiriwe tubwire uburyo babonye abafana muri make nyuma y'inama tubwire n'ikirere uko bakibona ikirere kimeze neza just nta kibazo giteye izuba riragereranyije ubukonje buragereranyije numvisha hasa nk'ahakonje nijoro kandi nabwo buri muri moyenne bitashobora kugira ikintu bitera umuntu gusa bikaba byiza ku muntu ushaka kugira icyo yinjiza kuko ntabwo abangamirwa n'imvura cyangwa izuba cyangwa ubukonje ni ukuvuga ngo biri muri moyenne ubwo urumva rero nk'iyo ufite practice uyikora neza nta kikugora kuko kirimi biri normale nyine yorohera ituma umuntu akora icyo yumva ashaka gukora cyose tugana ku musozi wenda Hervé kango baza akazo kamwe muri no minsi 10 mufite ino camp ahangaha ese ku bakunzi b'ikipe ya Rayon Sports mu karere ka Ngoma mubijeje iki muri no camp iminsi 10 mbere na mbere yo kugira icyo mbizeza ndabanza kubasaba kuza kureba ekipe yabo kuko tuba twabegereye mu by'ukuri ibifite request y'ahantu henshi abafana baba bayikeneye ariko iyo abayobozi bahisemo hano ni ukuvuga ngo hari urwego baba bagezeho cyangwa support ibigaragara mu bafana bituma babaha iyo kado bakabereka ekipe yabo juste rero baze baturebe nabo ni motivation ya mbere ngira ngo urabizi kandi ikindi tubijeje nuko ibyo ari byo byose bakeneye ibyishimo tuzabibaha ariko tubibutsa ko bari bo ba mbere nibo banyereye ekipe bagomba kugira bwa mbere bagomba gushyigikira ekipe yabo kuko abakinnyi barabagura kandi nibo babigurira mu by'ukuri rero bakunda ekipe yabo nk'uko bisanzwe natwe tuzakomeza kubereka ko baguze neza kandi bafite ekipe nziza Jean Paul Nkurunziza witwa Hervé Rugwiro mu magambo ye avuze byinshi ariko kimwe mu byo nazirikanye muri interview iyo turi hano muri camp haba hari uburyo bwo gukurikirana ngo abakinnyi bariye iki aba bahungu ntabwo biba byoroshye kumenya ngo yaryamye ryari ariko iyo uri muri pre-season intensive trainings ukazikora uzi ko abakinnyi baryamye ku isaha ya sangahe birafasha ikipe y'umupira w'amaguru itungwa na technique tactique condition physique ariko hari akandi kantu kitwa le côté mental cyangwa se discipline baravuze ati twese ntabwo tuyihuje ntabwo turi kuri level imwe ya discipline iyo turi hano dutuje dukora imyitozo gusa indiscipline ntiwabona uko uyerekana bari abashinzwe discipline baba bahari bakurikirana ubuzima bwa buri munsi bwacu avuga ati rero iki ni igikorwa cyiza cy'ubuyobozi kigiye kudufasha gutegura super coupe it's a must win game. Yes, ubwo muri rusange ni kwitegura neza nibwira ko babiteguye neza kandi n'abatoza icyambere abatoza barabyishimiye buryo umutoza iyo umuhaye ikipe akagira amahirwe akayibona uruhande rwe shanga hari uburyo kuri wakazi koro kuko nyine iyo arabajera nabyo na Hervé urumva ko amaze kuba umukinnyi mukuru ati burya discipline hacu iratandukanye cyane hari uwihangana hari n'utihangana urumva ikindi nuko hari abakinnyi bari muri national bo navuga ko bari muri camp iyo discipline yo barayibona ntago bakonsoma ibisindisha ntago barara amajoro nabo bari kwitegura imyitozo barayikora wenda nubwo batari gukorana naba ariko bo imyitozo barayikora ntago urwego rwabo rwajya hasi kandi noneho niyo discipline bayiriho niba naza bazahita basanga abandi muri camp ejo bundi numvise nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda avuga ati abantu bishwe n'urwago ati umuntu asigaye agenda mu mujyi rwagati saa 5 z'amanywa akabona imodoka yabirindutse yabaza ati bigenze bite akavuga ati urwago ruramubirinduye nta mukinnyi wanga urwago ari muri national none wanga urwago ari muri camping ngoma ntibyakunda rwose nubwo hari abakinnyi urwago rushobora ariko iyo uwamufasha ukamushyira hariya ku mwitozo ukamukanda byanyabyo urwagwa ntabwo rwamucengera aho ngaho rero niho ugaragariza ko ikipe urimo ugenda uyigira professionnel jewe ari akantu kamwe ni kuvuga perezida
Sadati niba nadukurikiranye ndamushimira ko arimo kuzana smartness muri Rayon Sport. Rayon Sport ni ikipe ikunzwe, kuba ari ikipe ikunzwe ni industry nini igenerating amafaranga menshi byanze bikunze. Nyine hari uburyo amafaranga aca ku makonti ya Rayon Sport abatari make byanze bikunze. Kuba ikipe ishobora kwinjiza amafaranga menshi egari kuba ishobora kubona abakinnyi beza banakuruwe nabo bafana n'iki byose, ariko hari akantu kajyaga kaburamo ka smartness. Ako kantu karongerewe cyane ku ngoma ya Munyakazi. Ubwo reka noneho tuzabirebe no mu buryo bwa Resi. Muri rusange rero ngibyo ibyo twari tubafitiye kuri Rayon Sport.